Mwa bahungu mwe, mureke mbabwire, nimba ujya usaba umubebe akakwima cyangwa aramusabye akakwima, sha umva, ujye umureka, ujye umenya ko ataryoshye. Umubebe uryoshye ntabwo yakwima, ntiyakanga kukubomoza. Rero umubebe ukwima, ukamusaba kumupura akawukwima, ewana umva, ujye umenya ko ataryoshye. Ewa, nta kiba kibereyemo. Uwo nguwo ujye umureka, aba ari mu kagatare. Umunyarwanda yaravuze ati: "Uwapfuye yarihuse." Ese ibi byaba ari ibiri gusohora byanditswe muri Bibiliya, cyangwa se ni ibyahanuwe? Isi yaba yasize kuko se, cyangwa se igeze ku musozo? Mutere agatebe twicare tuganire, tuvuge ibiriho ndetse ibitangaje kuri social media. Ese ni imikino cyangwa se birenze n'ubwenge bw'abantu? Njye ndabona byafashe iyindi ntera. Njye wumva ni Jean Desire, channel yo wumva ni Niyo Bonheur Comedy. Wowe ugeze kuri iyi chaîne bwa mbere, banza kandi subscribe, ndetse n'ama comment ndetse n'ama share yanyu arakenewe. Ibyo byose kugira ngo ubashe no gufungura akazogera, kugira ngo byose bize kugeraho buri uko dusohoye video. Ndetse kandi turabashimira pe, kaho tugeze karimwe naho twifuza kugera kari mwebwe muri ab'agaciro. Tuvuga duti: "Imana ikomeze ibaramirize amaboko ndetse ibongerera imigisha myinshi cyane." Nanjye ndibaza nti: "Ese isi ni iri kurangira, cyangwa se ni ibyasohowe, cyangwa se ntibirasohorwa ibyanditswe?" Naho iki ni ikibazo nibaza. Ese wowe wansubiriza? Umva aya magambo. Se birarenze, bose nabaha. Besto na chéri? Eh, bose nabaha. Muri make, besto na chéri kuri wowe n'ahantu batandukanye? Ni ahantu baba batandukaniye, ariko besto ubundi niwe uba urenze. Binsobanurire. Besto man, wamutamo kabisa nyine tu akanapoka. Ubwo niba besto aba arenze, bivuze ko hari ibintu waha besto utaha na chéri? Eh, besto se nshaka kumutamo n'ukwezi kose kugashira, ko chéri nshaka kuvuga ati: "Reka ngenze gakeya nyine tuba atakimbonamo." Ababyarane mubyare, abaheka baheke. Ese koko aya magambo ndimo kubona ku mbuga nkoranyambaga ari kugenda trendinga, agenda Kigali koko yabaye Kigali? Ndetse aho umumama w'umukobwa yaje kuvuga ati, yagiye kwigira mu kiganiro, aravuga ati: "Umukobwa wanjye yaje kurwara indwara ndetse ntazi, ndetse ndajya kumwahirira ibyatsi nkamushyirira mu kadobo akaza agasutamamo ati, ariko dore nyitura nyituye." Kubona yavuga ati niyo yabona moto yangonze ndetse yatambuka akagenda, ati ni ikibazo, ni amara y'umubyeyi. Nawe wayumva, umva n'aya magambo uko umukobwa yavuze. Ni mama Diane. Witwa Diane? Ni mama Diane, mama wawe. Nagusuhuzaga, ndagukumbuye cyane. Nagusuhuzaga kandi ndashaka yuko uzaza mu rugo tukaganira, icyakubabaje cyose tukakiganiraho nk'umwana wanjye nkunda. Mwana, urankunze sera? Ibyabaye byose ukabyirengagiza, ukanabireka. Biriya turimo, iriya mikino turimo ntabwo ari myiza, mwana wanjye. Yaba ubwo bwenge bufite byari kuba ari byiza. Ubwenge bwo ndabufite, ubwenge bwo ndabufite rwose. Sawa, nta kibazo rwose. Uri tayari? Nta kibazo, ngewe ntaribi ntaribi. Ni ukuri urakoze cyane, mwana wanjye, ndishimye. Sawa, nta kibazo. Umubyeyi niwe wavuze ati: "Amabere arikonsa atonsa, arikora atonsa." Ese koko uko mubibona, murabona uyu mubyeyi hari urwangano afitiye umwana we, cyangwa se ni kwa kundi umwana aba akakunanira neza neza ukabura icyo wakora? Uyu mukobwa w'imyaka 22 ukomeje kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga, ndetse umukobwa udatinya kwiyambika ubusa imbere ya kamera. Mu mvugo y'abajene bo muri iyi minsi, aho bagiye bakoresha ngo ni ukwerekana imipuri. Ese koko byari bikwiye ko uyu mukobwa yitwara nguca, umukobwa ukiri muto ufite génération y'ejo hazaza, ndetse umukobwa ubona ufite igikundiro pe? Biratangaje gusa mwa bantu mwe, birakomeye pe. Gusa ndibaza nti: ese uyu mukobwa, umukobwa wavuzwe mu rukundo n'umunyarwenya ndetse ufite izina ritari ritoya muri sinema nyarwanda ariwe Dinamo, ndetse nawe umusore wakuze agafata avuye kure cyane pe, ubuzima bwari bugoranye, ariko uyu mukobwa amahirwe yaje kugira nko kumenyana n'icyamamare ntabwo yaje kuyaprofita ahubwo? Cyangwa se nibaza nti: ni bya sinema by'ubu ngubu abantu bahangana bahanganira ubusa, nyuma yaho tukajya gusanga tugasanga bihuje ari uburyo kugira ngo babone amafaranga muri views ndetse mu bantu muri sinema nyarwanda? Icyo ni ikibazo ndibaza, nawe wacibaza. Ndagushimiye cyane, ngewe wabanaga nawe ni Jadiza Info. Kanda subscribe, murakoze.